Uwitwa John Muir yavuze ko ibyishimo ari ugukora ibizana ibyishimo byinshi ku bantu benshi. Mbese ibyo ni byo byishimo bye, kubona abantu benshi bishimye, wabazaniye ibyishimo, ibyo ni ibyishimo kuri we. Blaise Pascal yavuze ko umuntu afite icyuho imbere kituzuzwa n'isi. We kuri we yavuze ko ibyishimo nyakuri biva ku Mana gusa. Aha rero turabona ko isi ifite uko ifata ibyishimo n'uko ibigena. Turabona abafilozofe uko babibonye, nawe ufite uko ubitekereza n'uko wabibonye n'abandi, ariko.